Bumarira ntagire undi muntu tubusangira. Nta kibazo. Okay, please kiss me. You're so sweet. Kuva kano kanya ubaye iwanjye. Izina rya Yesu. Wowe n'umugabo wanjye Noji, n'uyu wanshutse. Ndi kurota cyangwa ndasinziriye? Mbabarira, ndi inshuti yawe, ariko umugabo wawe niwe wakize. Kubwiraga ni ukuvuga ngo uyu mwanya uba umpaye ni umwanya mwiza, kandi ni ukuvuga ngo ikintu gihari, uba witwaye neza ntazakugira umugore uriya mugore wanjye nkamwirukana, kuko urabona uri mwiza cyane kurenza uriya mugore wanjye. Njye nkikubona bwa mbere nkubona nabonye muri ririya soko rya Repiriye, nkibabona nahise nkubona mbona rwose uratandukanye, kuko ufite ubwiza buteye ukwabwo. Ariko chérie, njye mfite ubwoba. Oya, ntugire ubwoba, cya kigore cyanjye n'ubundi cyajya ahantu kure, humura kiraza hanyuma amasaha nk'10 tuba turangije ibyacu. Gusa ageze hano akambona mu cyumba. Ntabwo arakubara, Mfite kubona gute se? ubwoba. Humura, kandi isura arantegeka anakubonye njye nahita nidefanda irya neza chérie. Njye nahita nidefanda ubu ariko ubundi sinzi impamvu utabona ukora byeri, ubundi wagiye unywera byeri ko ubwiza ufite bukwemerera kunywa byeri, kunywa wayini ukamera neza. Mwese umva mbanze nkubaze, ubu nkwemere ko wambera umugore wabyemera? None se wa mugore mariage mufitanye bayishyira he? Kiriya ni uguhita dukora divorce nkakirukana. Kamwirukana? Nkamwirukana. Arakarishye. Arakarishye, ibyo byo gukarishya se azakariha iwabo, yazana isamani mu rugo rwanjye? Ni urugo rwanjye ngenda uyobora agukubita guteze. Iyi nzu ninjye wayubatse, iki kibanza kirimo ninjye wakiguze, iyi nzu nubatse miliyoni 45 niyo yubatse, kino kibanza nakiguze miliyoni 35, ubwo se yazambaza iki? Abana bawe? Abana banjye, ubu se umwana umwe dufitanye, umwana umwe nananirwa kumurira cyangwa nkamuzana nyine ukamfasha kumurira ukamwitaho nka mama we, kandi ikintu kigaragara cyo ufite umutima mwiza, ntabwo wananirwa kunderera umwana nabyaye, tukabyara n'abandi, tukabyara abana beza b'inzobe basa nkawe. Ndumva nabyemera, ariko mfite ubwoba. Wakoze ukuntu uri mwiza, ugomba kubyemera. Mama Nayira arakarishye. Ibyo bya mama Nayira byihorere, ibyo byiyibagize, ahubwo wumve ko uri kumwe nanjye, ako komeza urye chérie wanjye. Bino biryo nari nabizaniye kugira ngo umere neza, tuze kujya muri gahunda rwose umeze neza, sibyo? Ntabwo ubona ikibazo, ahubwo ni uko utanywa ukawayini cyangwa ku karikeri. Uruzi umuntu yakoze gahunda yanyweye akawayini cyangwa karikeri bigenda neza cyane. Bigenda neza. Tuzakanywa undi munsi, reka uno munsi unywe agafanta. Cyangwa nanone mwari n'ukuntu ngo abantu b'igitsina gore banywa kuri byeri, ugasanga none gahunda ibaye neza gutya amabuye. Yego. Ikivu cyahuye na Tanganyika ugahita usanga byahuye. Ubu se tubane byemere? Ntabwo twahita tubona kano kanya, ariko ikintu gihari kuba tugiye gutangira umushinga wo kuzabana. Twikundanire. Tugiye gutangira dukundane, tumara gukundana then nyuma cya kigore nzakirukane twibanire. Uzamwirukana? Ntabwo uzisubiraho? Wowe ikintu gihari nyemera ati uko nzamushaka nzajya nkubona, ubundi umpereze igihe cy'amezi 5 cya gicucemo ntakirukanye uzangaye. Yego. Njyewe banza unyereke password y'amakonti yawe yose. Password ya konti zanjye niyo ushaka? Yego. Reka nkwereke, reka tubanze dukore gahunda, ndabikwereka niturangiza gahunda. Reka ubona ntabwo ndakwizera neza ngo menye ngo ndagufite neza. Ariko hano Ubona utazinyereka. mfite amashyu, njye ndazikwereka. N'ikintu gihari, hari n'indi konti ngiye gufunguza ejo bundi muri BK, niwe nzayishyiraho kugira ngo ubyemere ko namaze kukwakira mu mutima wanjye. Uzabikora? Njye nkikona bwa mbere nagize icyo bita coup de foudre. Nkikona bwa mbere nahise numva nta wundi muntu nakunda, nahise mbona uri nk'akazuba, nahise mbona ari nk'ukwezi kurashe mu gihe cy'ijoro cyangwa inyenyeri zatse, urumuri rwabuze. Nibyo ngiye nakubwiraga. Witware neza, urebe ko ibintu byose bitazagenda neza. Ntugire umutima w'urugo rwanjye. Nibyo kuvuga ngo divorce si byo, ni ibiki? Biriya ni ibintu ugomba guhita ukurikirana bigahita birangira. Bikarangira neza. Bikarangira neza, uriya nkahita mwirukana, wowe ugahita uza tugahita dusezerana, ubundi warangiza ukabyara abana beza basa nkawe. Ariko nzaza wamwirukana. Ariko nyine mu gihe ntaramwirukana, reka tujye twishimisha gake gake. Ariko isezerano ngiye nguhaye, kandi ngende umugabo urindi isezerano rye, ni ukuvuga ngo ugomba kuba umukunzi wanjye w'ibihe byose. No mu gihe nakora divorce neza ngo birangire, uze hano muri urwo rwicaremo, ushyike utuze. Icyo gihe tuzaba turimo turabikora gutya ku ruhande. Ariko noneho gahunda ihari, arakwirukana kiriya gicucu. Uzi buriya kiriya kigoryi, nubwo ukibona kuriya kigaragaza kigira amahane, wagize ngo se shasi ku rutare. Ariko ni inshuti yanjye. Ibyo by'ubushuti byihorere. Kuba ari inshuti yawe byakubereye ikiraro kiguhuza nanjye, kandi ukamenya ko guhura nanjye Ariko ugize bitwaye amahirwe. ibyo. Kandi nanjye guhura nawe ngize amahirwe, kuko mbonye umugore mwiza ufatika. Cheers ahubwo, ongera Cheers. usome. Bwiza bwanjye, ongere uryine kuri kano kaboga. Sibyo, ni ukuvuga ati buriya umugore wariye akanywa akishima, afata neza umugabo, kandi n'umugabo wariye nawe akananywa neza agahabwa, nafata neza umugore. Chéri, bizahora gutya buriya se? Gutya ibi ngibi ni bitoya, kuko ubu uje untunguye. Noneho ejo bundi ndumva nzongera kubona off umunsi turi kwa kabiri, nzongera kubona off ku wa gatanu, nzakugera muri Marriott dusohokera, turaremo twidagadura. Uzahora unyitaho? Nzahora nkwitaho. Umfata gutya neza? Kandi nshaka kugira ngo uko umunsi ushira n'uko nduza ngende mbirushaho, mbizamura. Ejo bundi nyuma yaho ukwezi gutaha nzakujyana hariya ku kirwa cya Zanzibar, tugende ku mucanga neza. Ndabyemeye. Ndabyemeye. Ntabwo ngwino aha ngaha dusogongere ku muhondo w'urukundo, sibyo? Ubundi se wigeze ugira chéri, mwagenda mukora gahunda z'abantu bakuru? Cyane, wowe wa mbere. Mujye wibeshya, mvugisha ukuri, utambeshye gutyo ugatsinda. Ntabwo buri umuntu umbeshya. Mbwira, ndi uwa kangahe? Uri uwa kabiri. Uwa kabiri. Ndaje nkwereka ko uwa mbere murenze. Ngiye banyita Rudahusha. Nzabibona. Ni ukuvuga kandi ikintu gihari, ngiye gukora ikintu kizatuma utanyibagirwa, ku buryo uzajya utekereza umugabo ugatekereza njyewe. Kandi uretse n'ibi ngibi, ugomba kuwukorera ibikorwa bizima bihindura ubuzima bwawe, ukamera neza, ukumva ko wakundanye n'umugabo, apana izo nyana z'imbwa zagiye zikubekera zikaguhemukira. Njye sinjya nkwimukira. Urakoze. Kandi nzabagukunda iteka ryose. Babe, you so sweet. Ni ukuri uranshimishije ku buryo ntabasha kubisobanura. Yego. Cyane, nanjye ni gutyo. You so Ukuntu wet. urenze. Ibaze ko noneho kuva nabaho nibwo bwa mbere numvishije umukobwa uryoshye kuri uru rwego. Sha, gusa nyine nanjye kuva naba ni ubwa mbere mbonye umusore unejeje kuri uru rugero. Serious? Uri serious? Mm. Bwira. Uri bwiza bw'amashira budashirirwa n'irongora. Ukagira inzobe izonga inzobere. Ukaba mwiza bitandukanye n'abandi bakobwa nabonye. Kandi none ikintu kirenze. Uraryoshye ku rwego ntabasha gusobanura. Basi. Uranyemera ko uzabana nanjye se, tukabana ibihe byose, ubu bwiza bwawe n'ubu buryohe bwawe ukabumarira, ntagire undi muntu tubusangira? Nta kibazo. Umubyeyi, basi kiss me. You're so sweet. Kuva kano kanya ubaye iwanjye. Izina rya Yesu. Wowe n'umugabo wanjye. Noji, n'uyu wanshutse. Ndi kurota cyangwa ndasinziriye? Shamba barira ndi inshuti yawe ariko umugabo wawe niwe wakize. Bagarutse. Abo ni ibintu ukoze. Ariko windenganya. Kuko iyo nzobe yawe yanshutse. Sheri mbabarira. Ntabwo bizongera. Byantunguye. Mbabarira, uri inshuti yanjye ariko mbabarira. Byari byiza. Byari byiza. Nagusabaga imbabazi. Nyine ndikukubaza ngo byari byiza. Byari byiza. Sure. Nawe se wamunejeje? Okay. Yakunejeje kundusha. Nakwiye ko ari Satani wabiteye. Gusa nyine wambabarira. Nta kibazo mfitanye nawe. Ntabwo yamukiye nk'inshuti yanjye. Yewe nta kibazo pe. Nje nawe rwose nta kibazo. Hari ikibazo nkubwiye? Hari ubwo nkubwiye ko wampemukiye? Tubabarire muri rusange. Si wakoze ibyiza? Twagushije. Ni ukuri nta kibazo mfite pe. Njyewe ndababara se risha mwakoze? Ndacu mubabariramo. Basi ngende nta kibazo. Yes, of course. Ushobora kugenda rwose. Urambabariye. Njye ngo ubabarire icyo wangoreye. Genda rwose niba ushaka kugenda. Bye basi. Sheri mbona ntabwo nzongera. Nta kibazo dufitanye rwose. Ariko rero nawe ntukamenye n'ibikobwa byiza nka kuriya. Biriya byagusha umuntu biba birimo amasatani. Nta kibazo mfitanye nawe. Sheri urambabare njye mu kazi. Nta kibazo mfitanye nawe. Ahubwo akira ko kumwe wongera umwe. Umwe rwose. Turasangira. Ntabwo nshaka kunywa. Reka njye mu kazi. Inywa yewe. Inywa. Reka njye mu kazi bwa kera. Inywa ko kunywa ariko. Gutumira. Wambabariye. Inywa. Oya sheri. Nyine reka dusangire. Si wanyweye, ufite ikihe kibazo? Ntabwo nsanzwe ngutegura icyo kunywa se? Unywa gake nawe urahita unywaho. Inywa sheri, kagutumire. Oya ndumva nta nzoga nshaka. Sheri yinywa ariko yinywe. Nta nzoga nshaka sheri. Sheri inywa ariko. Inywa inzoga nahita nica akazi. Buri gihe uje mu kazi unyweye inywa. Oya narabiretse. Ubu urarara ijoro udakoze akazi koko sheri? Oya ko mbizi ko ukora akazi k'ijoro ari uko wasomye wahakanywa wowe enda yinywa. Sheri ntuzongere kunywa inzoga gutyo uyigotomera. Bishobora kukugiraho ingaruka. Akira nawe. Ndanywa gake nawe unyweho. Gotomera sheri. Oya nsigaye ninywa inzoga. Ufite ikihe kibazo? Ubundi nkunywa fanta. N'akano kamwe. Yakuryohereje? Oya, ni irari ntabwo aryoshye nkawe.